Chani yari wabinjije wabinjije kweli. Usundi nta nubwo zina kwandika. Nyabo. Nyabo nyambo okay gihe kandi cyambere cyapfuye. Dagukuda. Weho ukorera Imana wanga shitani satani. Aha untekerezeho kuko ibitosi ibitosi hano bagomba kujya muta ubaye utazi no kwandika abantu urangiza ngo uzatsindira nyambo ute biri kune njije gusa ntabwo ushobora kuzatsindira nyambo ubuzima bwose umutware ngewe ndahangaha ni ndagize Je suis un peu plus de temps. Ibingibi ni nozo ni nakabije nandi gukora ahubwo impamvu ngice nuko byanze guhura nandi kureba imibare nateranye nasanga nti biri kuvamo mutangira umujinya ndabica okay meze neza shinyambo ngiye meze neza kuko ndi kubona wenda utangiye kugenda wakira ibintu wifata nk'ibyoroshye gake gake Aneti, Ramses. Je suis là. Kandi boss wacu kandi umunyesuku akinjira akabona asa gutya ahita amamagara wagira ngo ahubwo ndi umukirimo nawe ariko ushaka kwerekana ko ukunda akazi ngakarya yewe niba nkabya nerekana ko nkunda akazi ni byiza ko akazi niko kantunze none da reka mbifate nkaho natebyaga nasetsaga wese guhora usetsa ariko kandi wari umeze neza Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Genda gusa nabyo ko nundi nakazi genda guhura wenda rekane kwizima mu magambo ane sinzi kumaze kwibona amasiko nawe nda kumwiminsi dusigaye turi inshuti sha aho nanurwa na kuve bape tsige duhuza cyane sibyo bitwibaniye neza muri iyi minsi uretse imwe na imwe bitarajya mu buryo ariko byo nta kibazo byo anytime bizakunda Akintu udafite icyo wagihindura ariko ugomba kucyakira yive. No ariko nyambo nyine byose biri mu biganza byawe ushobora kuba wavuga ngo ndakomeza mbabare cyane cyangwa se ndahita mbirengaho ntangira ubundi buzima bushyashya byose wabihitamo. Nubwo rero bivuga ngo nta mahitamo ufitemo niyo mpamvu ugomba kubyakira. Kuko wenono n'ibintu byo kubikoraho ni byinshi cyane. Ushobora kujya I Kigali tugasubirayo tukajya mu kazi ukongera ugashaka amasoko yawe kwa kundi ko reba nubwo byaguhagarikiye akazi nyambo kandi wari ufite intego nyinshi zo gutera imbere uko umukobwa wigenga ufite amafaranga yawe none tani yore kugusubiza inyuma kwiga yivi ibyo nakoraga byose ko ari ukugira ngo ndeme ahazazangira niyore no ariko hazazaba ashobora kubaho na niyore atarimo cyangwa yazanagaruka wenda we never know ukuntu igihe kibigena akazagaruka n'uri stable
so tuvuge nimba ari nk'ibintu yapanze kugira ngo bibe gutyo ntiyaba ageze ku ntego ye even je ntago njye nkora akazi nemeza neza taye akazi icyo ari cyo cyose ntago njye nyikora nemeza neza kuko nyikora ndi guhuzagurika ntagomba nagishyizeho umutima wanjye rero kugira ngo njye gukora ibintu n'ubundi nsa naho ndi guhunga imyoyo buriya ugomba kwakirira ikintu aho ngaho cyabiriye rero ni inyihunga ntabwo nzaba ndi kucyakira ahubwo nzaba ndi noneho nzaba ndi kwimajina abo noneho ari kugira gutya gutya na gutya rero ngomba kubyakirira aho byabereye niba ndi nujya n'i Kigali nkajyayo meze neza nkomeye kubyakira biracyagoye mu mutwe haracyarimo utuntu twinshi stress akazi ntibyakunda so bisengira gatekerezo nive njye i Kigali nameze nk'uri guhunga ikibazo nyine ariko ushobora kujyayo noneho mu buryo bwo kuruhuka ikintu kinzinduye mbaza ngo nigikira nzindutse kugira ngenze ngusare nk'inshuti yanjye sibyo ngusare nk'inshuti yanjye mbabarire kandi wumve ko ibintu bitekereje kugira ngo bigusabe mbabarira icyemezo wafashe ukireke ugihindure ureke tuzajyane muri trip yewe ibyo kujyana muri trip byo rwose ubyihorere icyari kimbangamiye ni uko nari gusaba Freeman rushya nanyumve rero yaranyemereye nta kibazo ubungubu nyine wenda azangiraho rwose kujya muri trip wo nawe nzajya pe nukuri anereka nkubwire buriya ujye wumva mugenzi wawe kintu agusabye ukumva njye ndakumva pe ariko ntabwo nzajyayo kuko hari ikintu naba mpombye gikomeye kubera trip erega nanjye utaje icyo gihombo uvuga nanjye mutaza nanjye iyo trip nabangize igihombo kutabuhari njye si igihombo nanjye reka kwikunda sibyo se ku kibumba kubira igihe nahora ngo cyane sinzi nawe rwose ngereka nkwereke wowe mfashe kuri ino nshuro njye nineguye indi trip uzangaye none si na trip tugiye kujyamo niwe wayiteguye ngiye gutekereza n'igihe wakizanye kandi igitekerezo ni cyiza pe ugerageje kucyumva neza ni igitekerezo cyiza yewe n'ubundi rero ngiye ntabwo nabuze impara gucuranga trip rwose muzayijyemo kandi muzenjoyinga harimo n'abandi bantu nyine muzasangira mukishima na isimbi dore yaraje gukora anereka njye nkubwira abakobwa bose bakora muri ino kampani abo bayisimbi bashyashya barimo baragenda baza njye ntabwo mbitayeho pe ngiye focus yanjye ni kuri wowe urumva nta rufereka kwivunira ubusa rwose naho nzajya nta trip urimo rwose njye nakara rwose yaba ari trip nyabake genda uhure n'utundi tuntu tukugira viza byibuze niyo mukumbe wenda hari igihe wenda nicara nk'ahantu nka nihisha wenda nkamubona atambutse none ibibazo i Kigali ariko ok reka basa dufate nk'icyumweru kimwe cyo kujyayo uragaruka wabaye fresh wanafashe umwanzuro nimba uri buze mukaganira mukiyunga cyangwa nimba uri buhita ukomeza kumureka burundu agashoboka ahubwo niba akazi kagukeneye Kigali nta kibazo wagenda njye n'ubundi ndimo ndagerageza kwisukanya no kwiyakira rero nyambo nanjye ntabwo nagusiga mbona umeze gutya nubwo nagenda byaba ari umunsi umwe nkagenda nkava hano mu gitondo saa kumi n'ebyiri saa tatu z'ijoro niba nagarutse I can't let you be alone now. Sure. Yeah. My best friend. Shirahaga kumwe. Forever. Okay. Now we're going to go to thank you, Candy. Thank you for everything. Kowari nina kukandi jimis. Lekoto tu nujugunya umurira. Abantu bataza kundebera amabanga ajugunya ari muri maze batazaduteranya yego ko ikintu nagiye muzika suka yango ari kurema igisasu reba nyine trip najyamo udahari iyo yasuga bari trip nyabake nasuka ngiye ntari imodoka muzagendamo nkaba ntari ibiryo muzajya mwagezeyo nkaba ntari ibyo muzaganiraho muzagende mwishime igisanyise haba n'abantu benshi uzasanga n'abandi bakobwa rindi uzasanga n'abantu beza nyine ukabakunda kuruta uko nyine wumva ko wakwishimira ko twajyana uri gusa nk'uri gukina n'amarangamutima yanjye ariko igihe kintu gihari wowe mfasha tujyane kuko iyi trip utayirimo ngiye rwose reka nkubwire utayirimo nanjye ndatanga igitekerezo cyo kwihagarika pe kuko igitekerezo ngiye n'undi washyizanye niba utazajyamo pe
reka nkwereke nanjye na abandi bana bitemberere bafite ba nyine bafite kuzagenda nge ntago byakunda nge ntago bizakunda ntago bya kereka sinze nyine kugira ngo bikunde ikintu cyaba cyabaye nuko nabamari cyano kanya ntago bizakunda reka nkwerekane sibyo bura namasaha hari yajya gongana mukundo urumva niba nakibyuka atayatekereza neza atarafata umwanya ngo ashyire umunsi we ku murongo reka nkwereke nge nagunda kubangama cyane nkunda guha umuntu igihe mfasha nguhe igihe wongere utekereze sibyo ariko ndabizi ufite ubwonko wabitekerezaho nyine ibyo nangore mu kiganza nge niwe mukoze mu kiganza ngo numva rwose umunsi wanjye ubugende neza ariko wongere sibyo bitekereze kambitekereze bitari ibyo cyo ndayeka atujye mu kazi dore amasaha arageze eh kabisa kabisa je n'ai pas de message pour ma lettre de Bikang. Je ne sais pas si tu as un message. Je ne sais pas si tu as un message. Je ne sais pas si tu as un message. Je ne sais pas si tu as un message. Je ne sais pas si tu as un message. Je Ramwe na w'umukobwa nakira namushinje ibintu byose byaba n'ubuse je baranshinje iki je ari kumbaza iki nuko ngo andika na message ntayasubiza wapi use mu rutse mana yandi use mbase mfe kumuhamagara jewe se namubwira ngo iki jewe gose narugo mbashaka yuko ubundi ubu ngubu ari kizire gihari ya kizere ntago cyabura giye burandizera ubwo umwandikira udupapuro kabona nta dusubiza ariko byibuze aba yabibonye ko ufite imbaraga n'ubushake bwo gusaba imbabazi kandi gusaba imbabazi nyine ni ugutitiriza wowe ihangara utegereze niba gusubiza nyuma y'imyaka itanu ariko azagusubiza akubwire ati dutandukane cyangwa akubwire ati dukomezanye wowe si kubyumva simbizi nge ubu nizere ko nyine azansubiza se kizere ko nyine nta wamenye urumva niba ufite igisubizo mu wewe mu mutima we kandi mu bigaragara nyambo yarababaye pe nanjye ariko ndikubabara nusubwo ngiye ibintu byabonye mu musubizo ubwo umwana wanjye ariko ufite amakosa uraje ngiye byagenze bite ko waguha agacumbi baje ese uryamye gutyo ntabwo uri kuvunika nandi minota mirongo itatu ari ndyamye kumvaga nanye wakoze iki gituma unanirwa bene aka kageni hano hantu hari amasuku wagira ngo umuntu yaragiye nko kwimuka cyangwa wagira ngo twe twimukiye ahantu hatari hari abandi bashaka ku nsi ko hano hahora hasa neza ahantu uvuga hari hakeneye isuku cyane nini koropa nibyo nakubwiye ubundi abakozi wamubwira ati koropa hano hafi uzi ubu nagiye nsanga munsi y'intebe noneho izi ntebe nshyashya ni gute munsi yaho hahise yandura bingana gutya izi ngizi se asaga neza noneho munsi y'ibitanda byari biteye ubwoba wagira ngo nta bantu bahaba nshaka nakubeshye ngewe ntabwo ibyo bintu nabibonaga pe wabibona gute si wowe kubyuka wigendera mu kazi nawe uzi ngo ufite umukozi nyine gusa ntago byanungura abakozi niko bamenya niyo mpamvu nawe navuze ngomba kuza ngafata umwanya nkabyitaho niba musanze ari uko bimeze ukaba wabitunganyije gusa imana ishimwe ubwo nari kuzagera aho nkajya mbona n'imbeba zicaracara nkaherwa n'ibyo zikurikiye kundi ba zikurikiye umwanda iyo wasanga zinahaca nyine ntunabimenye kubera ko nta binyenzi byari birimo se ahantu hari umwanda si ibinyenzi byabura ari ibyapfuye ari ibizima gusa nyine hasaga nabi ahubwo dore urebe ubwo ugiye kwinaganika nk'aho ngaho koko gusa mu gihe niba bari banditsemo ibiki
Nari nanditse naramwandikiye. Ndamubwira nti yego wibuke ko nanjye ndi umuntu nakosa ikindi. Ntabwo bya bintu byakongera mama hirwe ya kabiri nubwo wenda Bunsi bina byanditse kabivuga bikore hiki. Mugira ko nari gusinzira mugira ko namunda no mama uzi ko nge munda yo kunja ndikugira ubwoba guko agiye kunyanga burundu munda akandi ariko umwenye ukorera umwenye ndagukora umwazi ko utarugana kwanjye na nyambo bya ninzoka cyane ngo byibuze aramwandikira amagambo meza eh ndamubwira ni ndu muntu naye nakosa ariko Sivuzo mama hirwe ya kabiri nagerageza kusura makosa yanjye. Kimwe uko nawe hehe narabwiye wowe nawe nawe umuntu ushaka kuzagira ko sumurira nawe wenda utanuna biteganyije. Nange nzabe nkawe. Nzakwange. Uzi mama urimo mfite kize no subundi niyo si kintu cyo kiro cyambere mugonganiye ho mugashwana. Hari ndiko sora mukorera. Nika. Je mfite kize. Nujya mayirwe mukavuga ruzamubwira ati nose nyambo yake kintu nize ngukorera. Amahirwe ya kabiri azayago. Ndene mafite byizera amwe no gusenga ariko ari tujya muri ko dukora nyambara ko bari ni yorokazonya kujya mu gashego k'abakobwa nongeye no yubyemere ariko wabaye kwije semba nkubwira ndende mukuru wabibonye nanyi ngiye ngiye we ngubu ngiye kuba serious niyo reka nkubwira ngiye kuba serious mama sha ngo rawuye ndi muyizi wa agamche na serious nayize asubwo niyo nayibwirwa niti ko ahubwo sho wiwayikuye yo ndirimbo sinaye yumva se muzasabwe hari ahanze haranobonye ugisoka irangire imeze nkaho rye nimba ari imidite nimba ari iki byavuyeho habaye ko gando vejo ejo zashaka umuntu azakore ariko kwindumva nawe wagiye mukije ugese no mumarangi koko ariko numve uzambwira ngo nigisenye ngo urabona ko utameze neza ntugikureho papa tekereza nawe ahantu abantu binjirira nyansa umuntu indani hasa neza ariko hanze hasa nabi rero nabyitegereje mbona nyine ntabwo byahoga ari sawa rwose None sa bantu bwo wabonye nge kunajya mbona. Nega wowe usohoka wigendera. Ukagaruka winjira. Toilette iri mu nzu dushiri mu nzu. Nyine ndi gikoni kiri mu nzu wabwirwa n'iki? Ako mura no ndi ejo nzabikoresha, ejo nzabikoresha byo kumuronga. Ariko ntuzivune cyane kandi uziko twiteguye abashyitsi. Ejo amafaranga wabonye kuyaca kuyatagaguza hari ibindi bintu bya ngombwa bikenewe. Hano mu nzu harasa neza kandi niho abantu bazabica mu nzu harasa neza aho bazinjira se hariya kera tukiranira ahangaha utaratangira kujya mu gashego wari umwana mwiza none nawe umwana mubi nge amatabi wabonye mu arumva ntabwo ndi kuvuga ibyo by'amatabi n'ibiti ariko ntabwo ukinyumva ngo mirire ngo valesi ngo mu rutoki ngo warahindutse nyambo nakubabari abantu bose zahite ubashyiraho akarongo ubwe ngaha naraguza hari cyanze aba bana serije nje ugize muri uyu bite shaka do bise France mundu mukunzi umukunzi byarambabaje yego reba byibuze ibyo ngibyo ese ubundi reka maze ngo ariko niyo je buriya rero sigaho nahancanga ubundi buriya rero njya ndeba nkumva urancije ko yaherutse akarwo ku maboko naka kwamba ko kari ubundi n'inzu akaguhaye n'inyama hisa sinzi sigaho ari umunyamanyanga ubwo nibaje jaga kwa mwese usinzira sinzi nimbaza no kuri buza kubyanuka reka nanjye ngo reka kubyanura urwo rwego maze ndore Nono. Mama. Mama, oje na tukiri kuganira. Anyway. Mama. Kindumva atari ngombwa cyane rwose. Kuko nubundi bazaza kizaba kibashijikaje n'ukuza gusaba umugeni. Nurize ubu hari iby'amarangi bazabaje kureba. Papa urabizi ko nundi njyewe sinzaba mpari nkwenda wonse n'imbere yabo sibyo
ariko aho binjiye byanga byakunda bagomba kuyitegereza rero bagomba kubasa neza no mu byumba reguze impamvu birano bizoreka makore ntayo ashaka kuza nk'abadamu cyangwa se ntango tuyizi umuntu akavuga ati ndashaka gukora ikintu runaka mu cyumba kamujyana no amujyana ahantu hasa kuriya ntabwo nawe uri ibi bikenewe ariko ntampamvu yo kwipasa muremure rwose kandi hari ibindi byangombwa tugomba kugura bizatwara amafaranga iyo numva rero ibyo bitari irangi ntabwo bizakora ntabwo bizagora ejo nzabikoresha bizasanga haba yacyashye okay none ni wese nakuna bigo se kwari bya buri gihe kandi umugabo arananirwa gaceceka uzo kutavuza induru ngo nananiwe no kuryuma ugiye ugiye amusara y'marateka kandi no kwadushe kanyu kazi twaye kumeza ngaho simbuka reba aho bigeze uguraza ubwire giye kujya muri dushe ariko ndapfuye we nkuna niro suka yewe umunsi wagira ngo noneho banyikoreje urusyo aza ngungu uko wishimye cyane rero no ikibazo cyangwa rero nishimye ndabyuha cyane ahubwo nkabonanutse nkamera nk'utundi dukobwa umva muri iyi minsi ngena niyori ndi kumwitaho ukore kubyuka ndukubaza niyo umeze neza umva ibintu ibintu no buryoye kwamana kwamana kaje kimwenyuza ke ariko nabati mutese kwajya ngancihura noneho akaguru urukundo afite mfitiye ndukundo noneho byonye mfite na telefone ntumubwire nabe niyo mpamvu Ese meze neza. Nta muntu mpamagaye. Ahubwo umuntu bamugwamagara se ntisone. Ahubwo nyine mbira wowe. Ese meze bite nyine? Akareka ngiye ngo rero muri iminsi twaraganiriye. Arambwiye ati noneho. Rwose Valens bamuvandimwe we. Ati none nta kintu dupfa. Ati wowe ntacyo. Ahantu hose sajye umperekeze. Indenyerashyano de. Indenyerashyano urumva imirire. ushaka kuniga amatwi niyori akambwira iki ikinagiye kumbwira niboneye ni iki erega buriya reka nkubwize ukuri mu buzima habaho impamvu nyinshi zituma umuntu afata umwanzuro ntabwo wagashingiye ku kintu kimwe ngo urangize ibintu mwavunikiye ibintu byabatwaye igihe kinini mu byubaka ngo ukubwe impamvu imwe mu by'ukuri nawe utigeze uyibonera n'amaso yawe ngo ni amafoto Je ne sais pas si tu as vu la photo, mais tu as vu la photo. Uko wahuza ibintu kose ntabwo bafata umuntu wa umuntu ngo uhuze n'undi noneho niyori na dete n'undi bari basanzwe bafite agakungu bakururana mbizi urikumva ngiye nkakora just kubera ko nizeye niyori ntazi ko niyori yayobye ikindi kandi naga pari y'ibyo ngibyo buribabarira umuntu uri kwemera niko se yakoze Niyo narwemera ko yancinye. Icyo ntabwo ari cyo kibazo kuko narwemera ko yasomanye narwemera ko yahoberanye. Nese andamubabarira ikikosa atari kwemera. Kumwe ngo ngo nabye nakoze ngo nabye nakoze. Hejuru y'amafoto ngiye nifitiye. Ikibazo ni kimwe. Wowe ntabwo ujya we wemera ngo umuhe umwanya umwumve umutega amatwi. Umenye icyabaye umenye n'icyabimuteye. Kuko byanze bikunze niba byaranabaye koko. Hari impamvu. Ariko niba umuntu akomeza guhora aza akwinginga atarambirwa atananirwa byanze bikunze abakigukunda kandi nawe ndabizi yuko kimukunda wowe nagira nyine nkabona ema nari kongere nk'uturo dutanu cyagicyo oya dutanu wenda nk'uturi cumi reba nuko ko kwaje oya ndavuga wenda avuga ntago mbere wenda akariya kano karagashirika ubu nagashire no ngiye kwa karate karate niyori nzajya nkita ntari bagashirikawe nkita gashuka no kwiga kanzugurinyari wiga sondeka okay ntacyo urumva kivuga ati ramukobwa mwiza karakamarayika kavalensi utuntu mutwe nyine upfa kumucunga ntazakuve mu nzara nge na niyori turishimye aho guhetega nk'inkuru uyu munsi rega ufite inkuru
Nuno rero nishimye mbarumva nahaguruka ndi kuvuga inkuru. Iyo nkuru yemeze. Nese undi nta franga wasigaje gura telefone ngo ugure n'agafanta ubundi nkwe nkuru. Yako se ndaguye inkuru wowe. Mimi mari inkuru koko. Nuno rero ndi kigo ryizuko nseka nkarira we. Murugo ryinyine. Nuno rero nise igicucu. Numva nkubwire. Nese inkuru ufite imeze ite nyine. Nyine banza ubwire amafaranga wasigaje gura telefone nta nugure ugura agafanta. Ese iyo nkuru giye kumara inkuru twagurisha. Nimba ari inkuru ya Danje. Nuno yimpe urumva no muri no miss. Nta nimwe nari mfite zo kuba. Umva nyine nkubwire. Ejo ndirongane na papa turi gutera inkuru turi kuziko dutetse ninjoro ahita mama akura akarambyawa niba ngasinza bivuge nanjye arambira uziko buriya jaja atabyara hajyawe impamvu wenda nk'ebyiri cyangwa eshatu zagutera guca umuntu inyuma icyambere ushaka kubikora kubera ko wenda icyo wifuza umukunzi watakiguha niyo ri ntago yigeze mbwira ngo nshaka bizu cyanca ugobera ko twirwa doberana ambwira ati basi nshaka ko dusomana ku munwa byibuze ngo bimwangire ngo mbwire wende warabinyimye njya kubishakira handi icya kabiri wenda bibaho ko wenda umuntu yasinda agakora ibintu atagakoze wenda kuba ko yasinze agatubwenge niyo ni nanwe inzoga nubwo umuntu asinda ari kimurimo ntaga nwe inzoga ngo ari yasinze uri kumva cyangwa se wenda nk'umukobwa akaba giruteze cyangwa ko wenda ukaba ukunda uwo mukobwa ufite wenda bakunda ari babiri ubatendeka niyori nanyemerera mbwira ati rero njyewe na Dete twari dusanzwe dukundana twabikoraga nk'abakunzi nubwo nagutendekaga mbabarira yemera icyaha nsabe n'imbabazi niyori ntiyemera ikosa yakoze kandi njye nifite ibimenyetso none se uguri kumbwira ngo ibyo ni ibiki kandi nta n'ubwa kane ko atajya bari kumwe na Dete bonyine nta bya kane kuba bari kumwe byo urumva ntabwo bihakana ariko ikintu ngira ngo umenye ni kimwe ese mu by'ukuri wowe ibyo bimenyetso ufite sinzi ibyo ari byo uri kumbwira ko ari amafoto ariko uburyo wabyakiriyemo cyangwa uburyo byakugezeho ibyo nayo ni impamvu yo gutekereza ariko ibyo nabyo ntibyirengagije nyambo nta muntu udakosa Nta muntu wampaye amafoto none nakubwiza ukuri ibyo bintu ngo bya photoshop ngo ibiki nta n'ubwenge afite bwo kubikora ntabyo yashobora ndabizi ariko afite ubwenge bwo kuyakuzanira impamvu rega yanzaniye nawe yari yafushye ngenda mwumva umva buriya ngo ntabyara iyi myaka yose twari tuzi ngo ari abasirimu b'i Kigali ngo ni ukwanga buriya ntabwo ntuzabivuge ariko ko gira umunwa urikumva rero buriya wabona nakura kuntu nyambo imana yamukuye kuri ni wabona ari barabana batera n'imyaka oya ariko nanone ibya nyambo n'ibya jojo ni ibintu bitandukanye nyambo uri umuntu ari ibyo arivukira nese si bavukana wajye umenye ubwenge bavukana wenda uranyine ashobora kuba atabyaye wenda ari ikibindi kibazo ariko ibya ahubwo wazabwira niba akamutera inda tukaraga tugasuzuma koko kandi var urashinga nako ahubwo icyo kintu cyo kutabyara papa we yakibwiwe n'iki nyine ngo yaganire n'umugabo wa jojo arabimubwira nyine umva nk'umuntu mukuru baraje baramuganira zumva ariko papa nawe nta kintu ajya nyinshi arambwira ati ariko muhite si byandi ugira amagambo ubu nari narashyizeho ingufu rusibye ko mfunguye gato nkakubwira wowe vare nakwica iyo nkuru murirwa ndayicana mwa umva nyine ahubwo nkubwire njyewe ngiye tayari kwita ku mukunzi wowe nawe vare mate ibyo bintu uko bikaze umva rero kumbi imyaka yose ntago yabaje data we kandi nako sigara wivugana reka nigende ndaza kuyatoza neza kandi kinana nubwo ashaka ko nzata umwanya wanjye nyambonye ne kukoza ikintu kimwe ese mu byukuri niyo wari umukunzi ndamukundana n'ubu sinkubeshye niwe umukunda rero reka nkubwize ukuri iyo ntago ari impamvu yo guhara urukundo wumva rw'ubuzima bwawe byibuze muhakanye utuje wumva utekanye mu mutima wawe udafite uburakari utafite amahane umuhakanye muganire akubwira uko byagenze byibuze umuhe n'amahirwe yo guca bugufi kuko impamvu uri kuvuga ngo ntiyaciye bugufi ni gutigeza umwemerera nyambo ibyo bintu nicyo kintu gikenewe ikibazo icyo ari cyo cyose cyabaho abantu bafata umwanya bakakiganira nyambo bitekerezo nibyo njye nari nkeneye kukubwira ubwo ibindi urafata umwanzuro nk'umuntu mukuru sibyo sawa sawa